Ni karibu cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha kizanye bisanzwe nibwo ari bwo bwa mbere uje kuri channel tubagezaho video zo bakurukundo aho kugira ngo rusenyuke ntugende rero utabaye umwe mu bantu badukurikirana kugira ngo ujye ubasha kubona inama tubagezaho umunsi kuwundi uyu munsi rero ndagira ngo nganirize ba bantu bari mu ntimba ba bantu bababaye cyane kuko batandukanye n'abakunzi babo ni benshi cyane munyandikira mumbyira muti Natasha ni gute dushobora gutuma umu ex wacu agaruka ntugende kure rero uyu munsi ndaje nguhereze ibintu bitandatu ugomba gukora kugira ngo uwo mu ex wawe umugarure buhoro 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 mu rukundo kandi urabona yuko ibi bintu bitandatu nguhereza byose biraza gukora neza kandi umukunzi wawe ushobora kuba mumaranye igihe runaka mushobora kuba mumaranye igihe kigufiye ariko rwa rukundo wamukunze kuri ubu ngubu urabona yuko rutari ku kuvamo kugira ngo umu ex wawe akugarukire nukuri nta kindi bisaba uretse guhindura imyifatire muri video rero ndaguha ibintu bitandatu gusa ibintu bitandatu gusa biragufasha mu byukuri guhita usubirana n'umu ex wawe nubikurikiza step by step nta kabuza mu byukuri arakugarukira ikintu cy'ambere nukwemera ikosa biragoye cyane kuba wakwemera yuko wakoze ikosa mu rukundo nta muntu ubaho adakosa na rimwe rero iyo uzi neza yuko watandukanye n'uwo muntu nta kabuza nuko hari ikosa rishobora kuba ryarabayeho iryo kosa rishobora kuza mu rwego rutandukanye hari urwo abantu benshi batinya ushobora kuba waramuciye inyuma ushobora kuba se warifashe nabi imbere ye ushobora kuba se waramubeshye utwo tuntu dutoya dushobora kuba ariyo ntandaro yo gutuma utandukana n'umukunzi wawe iyo rero wifuza kugira ngo asubirane nawe nuko wemere iryo kosa iri kosa ntabwo uryemera kugira ngo ugende imbere yo mubyiruki yanakoze iryo kosa banza wowe ubwawe ubyiyumvemo yuko icyo kintu cyabayeho kandi ko cyari ikosa icyo ni ikintu kizagufasha ubwawe kuba wahinduka kandi ukamenya uti ya nakoze kiriya kintu kandi koko cyaramubangamiye icyo rero numara kukiyemerera wowe nyine bizagufasha kugira izo mbaraga zo kugira ngo umwegere umubyiruki koko narakosheje nakoze kiriya kintu nabonye ko kidakwiye yuko cyaza mu mubano wacu nukuri nciye bugufi mbisabiye imbabazi icyo rero ni ikintu cyiza kuko abenshi bihagararaho bakakubwira ati reka da nta kosa ngira ibintu byose you know ukasanga uri kuri projecta kuri uwo mukunzi wawe ariko wowe ubwawe utemeye icyo kintu rero icyo kintu kwicisha bugufu kumva yuko koko ushobora kuba wagikoze nicyo kintu kimwe kiragufasha gutuma wemera ikosa kandi ukegera uwo muntu wabimubwira mu byukuri akabibona yuko bivuye koko mu ndiba y'umutima wawe ikintu cya kabiri ahanga ntago byoroshye cyane kuba wahita ugarura umu ex wawe kuko burya umutima ni ikintu kigoye cyane guhita ukiza ako kanya ibi bintu rero bisaba ikintu cyo kwihangana mu buzima ukabigendesha buhoro buhoro kuko bituma ko wa mutima we ugenda ukira buhoro buhoro ntubone yuko yakwandikiye uyu munsi cyangwa se ntubone yuko yakuvugishije ngo wumve ko koko ibintu byose bihise bitungana kukanya yuko mwongiye gusubirana uko iryo kosa rishobora kuba ryarabayeho ni ikintu cyakomerekeje umutima kandi ndakubwira yuko kugira ngo uwo mutima ubanze ukire nuko bisaba umwanya so rero wowe nyiri kuba ushaka kwifuza ko mu ex akugarukira fata umwanya ubigendeshe buhoro ntubyihutishe ntiwumve kwa kundi wari umuzi uzi neza yuko ari umuntu uri poshe cyane kuri wowe ko nuvuga ikintu akukanya arahita aza mukongera mugasubirana ahangaha wumve yuko ibintu byose bisa nkaho ari bibisi watangiye ubundi bushyashya usa nkaho uri gutangira kongera kumudetinga so ntago wihutisha ibintu kuko waruzi neza yuko muziranye cyangwa se ibintu uko icyo akora gukumva kiramushimishije yuko ako kanya birahita bicamo no ibintu byose ni ukubijyanisha buhoro buhoro kugira ngo bimufashe kuba yakira ibyo bikomere nibura tangira umudetinge urebe ko bishobora no gufata ukwezi cyangwa se amezi abiri ugendesha ibintu buhoro buhoro kugira ngo umugarure
buhoro buhoro muri uwo mubano wanyu. Ikintu cya gatatu ahangaha ni kenshi wumva yuko kuba watandukanye n'umuntu uwa mbere, uwa kabiri, uwa gatatu, wowe ubwawe uba uzi impamvu nyayo ituma utandukana n'abantu, sibyo? So, iyo uzi neza yuko hari ikintu ushobora kubukora cyangwa se hari ikintu uzi neza yuko uvuga cyangwa se umukorera ukabona kiramubangamiye, ukabona aragiye uwa mbere, uwa kabiri, uwa gatatu, rero ntuwicare ngo uvuge uti oh niko mbayeho, nibwo buzima bwanjye, so sinzi rero niba kuba yankunda cyangwa se yangarukira mfite iki kintu niko nabaye. So iki ni ikintu ugomba guhindura kano kanya. Uragihindura gute rero? Ntiwemere yuko behavior yawe mu byukuri ihindura ubuzima bwawe bwose. Reka dufate hano urugero urufatika. Niba urugero uzi neza yuko bitakorohera kuba wakundana n'umukobwa umwe cyangwa se umusore umwe, ukumva yuko wabavangatiranya, ukumva yuko yaniko nabaye, icyo ni ikintu kibi cyane ugomba guhindura ukavuga uti siko mbayeho, ahubwo ibintu byose ndi capable yo kubihindura kugira ngo mbane n'umuntu neza. Ariko uzi kuba wakundanye n'umuntu igihe kingana nibura umwaka cyangwa se amezi runaka, ukobona yuko hari ikintu yagumya kubyira ati iki kintu kirambangamira kirambangamira kirambangamira, wowe nyiri ubwite ukizi neza yuko ko kugikora. Urugero unywa inzoga, izo nzoga urabizi yuko zimubangamira, ni kenshi abigusobanurira, ni kenshi abikubyira ati ibi bintu biri kuduhombya, ibi bintu birimo biratuma ubuzima bwacu butamera neza, ukumva yuko ni ikintu gisa nko kuba uri addicted cyane kuri icyo kintu ariko ku kireka kikakugora. So uri umuntu se ufite ikibazo cyo kuba ufuha cyane muri uwo mubano uti niko nabaye nta kintu cyatuma mpinduka. Kubera iki? Kubera iki udashobora guhinduka? Ibintu birashoboka byose biterwa na mindset yawe, uburyo wenyine wiyobora, uburyo ushobora guha gahunda ibitekerezo byawe. Ese iki kintu koko kirakwiye yuko nakigumamo? Iki kintu cyantandukanyije n'abantu batanu batandatu ngaba mbaye mbese ndi umwe rukumbi ku isoko utafite umuntu ndi gukundana nawe, kuki ntashobora kugihindura? Birashoboka rero. Ntago wakwishyira mu mbabura cyangwa se muziko cyangwa mu mazi ashyushye uyabona yuko ashyushye kandi ashobora kukugirira ikibazo. Ikintu cya kane hano, iga gutega matwi burya njyewe njya nifuza yuko abantu bareba uburyo umuntu iyo umuteze ugutwi aho kugira ngo uvuge amagambo menshi, aho ugatega matwi ni ikintu kikwigisha ibintu byinshi cyane. Ukamenya n'uburyo ugomba kuganiriza umuntu ahangaha ni kimwe mu bintu bizatuma ex wawe akugarukira, kuko birashoboka yuko muri uwo mubano wanyu ikintu cyo kuba wakwicara ukamutega ugutwi ukumva ibyo akubwira ushobora kubibona ko ari ibintu bitoya cyane, ariko utazi uburyo bipeza cyane mu mutima we, uburyo biremereye mu mutima we. Ni kenshi yuko abantu ubona yuko batakaje abakunzi babo ukabona yuko abibonye amazi yarenze inkombe. Urugero wabaga aho ngaho utazi kumuganiriza, utazi gukohereza iyo text message kugira ngo umenye uko yiriwe, utazi kubaza uti umunsi wawe wiriwe gute, ewana muri make ugasanga niwe ubishyiramo imbaraga nyinshi. So yamara kugenda rero ugasanga utangiye kwicuza kubera yuko ntago wabihaye importance cyane. Mu rukundo rero wamenye gutega ugutwi ukamenya ibibazo bya mugenzi wawe, ukumva muri kuganira neza muhinduranya ibitekerezo apana kuba uri distrait cyangwa se uri distrait. So icyo ni ikintu kizagufasha cyane, kandi ukamenya ko communication yanyu iri très important cyane, kuko urukundo rudafite communication ntaho rushobora kuba rushingiye. So niba ukeneye rero yo kumugarura kano kanya, ibande kuri ibyo bintu bibiri: gutega ugutwi ukumva icyo akubwira, ndetse ukamenya uburyo umuganiriza. Ikintu hano cya gatanu ni kihe? Erekana impinduka. Impinduka ni ikintu kizagufasha cyane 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 mu gutuma akugarukira. Hari umwe mu bantu uherutse kunyandikira ambwira ati niki nshobora
akora mu byukuri cyatuma angarukira. Ndamubwira nti amagambo yawe n'ibikorwa byawe urimo uramuganiriza kano kanya mwereke yuko bimachinze. Icyo ni ikintu kimwe kizagufasha mu gutuma muri makeya akugarukira. Kuko niba wari wa muntu wavugaga ibintu ntubishyire mu bikorwa, uyu ni wo mwanya wo kugira ngo umwereke yuko ibintu byahindutse. Niba wamubwiye uti appointment ni saa moya, gerageza ubaho ngaho 6h30 cyangwa saa 12 n'igice kugira ngo wa mwanya wamubwiye exactly aze agusanga uraho ngaho. So niba wamwijeje uti nzakora iki ngiki, gerageza ugikore aho kugira ngo avuga ati niko yabaye. So uyu ni wo wa mwanya mwiza wo kumwereka impinduka. Niba yarakuziho ingeso runaka, aka niko kanya ko kumuprovuti dore ukomeze kano kanya, ndifuza kugira ngo ungarukire, ndifuza kugira ngo umbane nanjye, so nguko ukomeze. So ibi byose rero nabibona impinduka ziri kuba muri wowe ni kimwe kizatuma yongera kukugarukiraho. Ikintu cya nyuma ahangaha akaba ari cyo ngiye gusorezaho, fata ingamba kugira ngo uhinduke. Iki ni ikintu kidasanzwe mu buzima. Niba nta ngamba ufite, niba nta limite ufite, niba nta direction ufite, uyu ni wo mwanya wo gutuma wibanda kuri ibyo bintu, wibanda kuri kuba wahinduka, wibanda kuba wahindura ibintu byinshi mu buzima bwawe. Warufite warufite ingeso runaka kano kanya, uyu ni wo mwanya wo kuvuga uti ngiye gufata ingamba, mfite mission, mfite target, mfite goals, mfite ibintu byinshi bishobora kuba wahindura kano kanya. Ni wo mwanya wabyo, niba ubonye iyo opportunity, so niho ugomba kuba wakwifocusingaho cyane, ugafata izo ngamba ukazishyira mu bikorwa, tangira ubikoreho kano kanya kugira ngo abibone. Kuko nicyo kintu nakubwira yuko gishobora gutuma aba attract cyane, kuko abona ati wow, uyu muntu koko twaratandukanye, nabonaga yuko kirya kintu atagikoraga waye ari kugikora kano kanya. Ibyo rero nabyo ugasanga ni ibintu bimukurura cyane, bigatuma ashaka kugira ngo mwongere musubirane, kuko yabonye ko hari ikintu cya change kiri kugaragara muri uwo mubano wanyu. Nibyo bintu rero uko ari bitandatu nashaka kugira ngo nkubyire, ni gute ushobora gutuma umu ex wawe yongera kugukunda. Nizere yuko rero ibi bintu mu ukuri bigufashije, kandi nubishyira byose mu bikorwa hari impinduka uraza kubona, kandi n'uwo mu ex wawe urabona kugarukira cyane vuba ahangaha. Naho utaha rero Imana ibarinde aho muri hose. Ciao ciao, bye bye.